murongeye kuba hamwiriwe mwebwe mwese mwakomeje kudukurikirana hanyuma nkuko twari duhereje kubibabwira twari duhereje kubabwira yuko turi buce dukurikirana ikiganiro kiri kutubwira uhereye mu irema ku muntu yaremwe ukungira imana yaremye umuntu nicyo kiganiro tugiye kuganira muri kano kanya hanyuma reka twongere kubabwira ko mwebwe mwadukurikiranye uhereye kare mukomeze gukurikirana iki nacyo ni icyigisho gikomeye tugiye guhabwa na mwene data shimira imana Eric turabatumiye rero kugira ngo mukurikirane amajyamba kirimo turaza kugaruka mu kanya kirangize kugira ngo noneho dushobore kugira bimwe tuganira mu byo tuzoba twumvise rero mureka tubahe akanya kugira ngo mugikurikirane murakoze